uyu munsi se watahanye iki n'icyo ugiye gufashisha abandi mu butumwa hawe uyu munsi yewe kugenda babwira ko makunyingabire yo gushishoza n'ubumenyi n'ubwenge yego no gukurikira Imana yego murakoze cyane witwa nde tutse muri paruwasi natutse muri paruwasi ya Kabgayi nitwa Ndereyimana Noheli yego murakoze cyane mama uyu munsi utahanye iki icyo ushyiriye abandi bashyiriwe butumwa niki ushyiriye abandi niki cyagufashije uyu munsi ugiye kubwira abandi ndamubwira abandi ko uyu munsi ari uwo kuvugisha ukuri yego murakoze cyane